None se Isilamu ifite amafaranga irusha ya Roma. Isilamu se ifite intwaro zirusha za Roma. Isilamu se ifite institutions zirusha z'Abanyamerika. Ngiye sinjyamenya gutandukanya Biden na Papa ngiye kuri njye nibamo. Uri yirumu areye wa Papa uri numu areye wa Amerika. Uzambwi umu areye wa Papa n'ese uzarebe nka leta iyo hari byose ngo ikabikora usanga ari nk'inganda nk'enye cyangwa eshanu nazo zikora ibintu bimwe. Kureki ntago reke innovation itutse mu baturage. Buri uretse abaturage bagakora bahora bakora buri umuntu azubwenge umuntu iyo amuretse agatekereza akuri imbyo agatangaza eh kofi nese Museveni yabona ko Putin azatsinda akabagarutse gute niba Museveni umupresident abona ko Putin atazatsinda ugaze ngiye umwana liste ucyago ngiye nabyemeza ngo Putin azatsinda naba president bari kubikwereka agarutse gukora iki niba abona ko Putin azatsinda izi ntwaro intambara zose zo muri Afrika ni intambara bita la guerre par procuration ni intambara za gatumwa mbere yuko tureba icyatumye abinyomoza reka nguhinda ingingo yo nari mubwiye ni ingingo ya mbere ishobora gutuma haba ibitero yuko mbega ni nk'ishyari ry'uko nimba Biden atangiye kumuha amakuru akamukuriraho ibihano akamukutumira muri Roni uri kumva ariko nk'ubu ngubu redi tabarayo aba yaruma babagaragara FDL aba yaruma babagaragara uri kumva uyiri ukabibona bitukurikije na bitewe naho irwanye naho igira gute naho iteretse naho ikuri ntwa umuriza abaturage kuko ntago nka leta wabwira abaturage ngo nzaterwa kukisu uzaterwa kwa abaturage bavuga ati se nuri se twirwa tuguhembera iki niba ari kuhagera none ukabona ingabo z'u Burundi ziri hara nizo ziri gutuma side kivu hataba akavuyo none ingabo z'abantu zaziri muri side kivu bazizamuye bazijyanye muri no kivu bizengo nawo zigiye kuhasekiriza nkuko zasekirije hariya kandi umuntu uri guteza akave muri noru kivu turabasuje abadukurikiye kuri Randa TV nkuko bisanzwe ndibasoza n'andi bugingo kuri mugoroba twongeye kugaruka hamwe na young geopolitician Kofi. Yego. Imana niyo nkuru. Ubundi niyo nkuru njye ntago bivuga Imana. Ntago bivuga Imana. Kubera ko njyewe niyo nkuru urumva ngo njye nkivuka. Inkuru yari iri mu rugo niyo ngwe yuko navutse. Donc niyo nkuru nuvuga ngo niyo nkuru yari iri mu rugo ko navutse. Ntago niyo nkuru njye bivuga Imana ni inkuru yari iri mu rugo nyiko navutse niyo nkuru yari ihari habonetse inkuru hari umwana w'umuhungu wavutse mbega niyo nkuru yari aho mu mbuga gutyo no muri karitsiye ka Memu nicyo bivuga Kofi yego reka tutangirire ahangaha turebe uragira uti Biden yambwiye gutya Kenya atambwira gutya ariko ruto njye ajya kurahira yambwiye gutya vuba ahangaha reka turebeho gatoya ari amagambo yavuze avuga ku mutekano w'aka gace hari ibihugu bibiri yavuze avuga u Burundi na Kenya wabyumvise ute u Burundi na Kenya mbo Kenya yo kese yayo ni Al-Shababu bo bimaze n'igihe bahora muri ibyo ngibyo ndumva umuntu atakwirwa itinda kuko Al-Shababu ibintu ipfa na Kenya nuko Kenya ntabwo ituma Al-Shababu ifata Somalia nicyo bapfubundure ibyo none kwa ko Kenya ihorudinze ibintu byinshi biri international organization ibiki byose burya na za media nyinshi ziri muri Kenya zira international sirahari nyinshi Al-Shababu rero yaga byigitero bigira ngo bivane navugwe no muri media rego buryo umutwe kwiyamenyeka ni propaganda nimba utiga byitera ahantu bakakuvuga uramenyeka none bigatuma abantu bavuga atari kubundi rwanira iki bakajya kuri Google bakareba agenda zawe barisha babu zasanga ngo biganira ko leta ya Somalia ngo iba leta ya Kiislamu furu nkuko Iraq imeze nkuko Iran mbega nta mukristo uri hayi mbega ideology yabikamamara so Kenya rero iyi strategique kuri Al-Shababu kuko ibyo bya organisation n'ibiki byose na bya media n'iki ituma yamamara none ikana imbege ikana bamenasa kuko batuma idafata Somalia furu
abarundi abanyagihugu bakize kurusha leta bize ngo leta irarika abaturage bagakora leta ya Kenya nayo irarika abantu bagakora niyo mpamvu hari inganda kangari izira nganda zibariza abaturage nese uzarebe nka leta iyo hari byose ngo ikabikora usanga ari nk'inganda nkenye cyangwa eshanu nazo zikora ibintu bimwe kwiki ntago reke innovation iturutse mu baturage buri uretse abaturage bagakora bahora bakora buri umuntu azubwenge umuntu iyo amuretse agatekereza akura ibintu byagatangaza nimba ari ufasha ubwonko bw'umuntu kabuzitira ukavuga ngo ni nge utekereza gusa wowe ni ubyemerewe icyo gihe usanga ufite inganda nkeya zijyanye n'ubwenge bwawe nye kuko ubwo abandi waburetse ni bwakora Kenya rero kugira ngo itumbagire kuriya kugira ngo imere kuriya nuko baretse abaturage bagatekereza nta handi ibintu biva ni mu mitwe y'abantu mu bijyanye no hari kintu nabona cyahubutse mwijuru se mu bijyanye n'umutekano uburundi umutekano w'Uburundi n'umutekano wa Kenya bihurira he umutekano w'Uburundi n'umutekano wa Kenya mbo buri gihugu gicunga umutekano kwacyo kuko buri gihugu gifite sovereignty kwacyo gabura ngo yagihugu kibeho nuko ari gifite hari territory buri gihugu gifite territory yacyo hari abaturage buri gihugu gifite abaturage bacyo hari na sovereignty sovereignty rero hari sovereignty abarundi bafite ni ya Kenya ifite buri gihugu bega kirimenye ariko nko kwambwe nta bikubwiye habaho cooperation nimba Kenya atabonye ko mu Burundi agiye kuba kavuyo aragira uruhare mu gukemura ibyo kuri kese ya Nkurunziza nabikweretse none na Evariste nimba abona ko Al-Shabaab yazengereje bariya abantu nawe agomba kwezinga muri hari akajya kwifasha barafatanya mbega none byo ngibyo barambwiye ko wenda Biden cyangwa se ambasade zaburiye abarundi kuri ibyo bintu by'ibitero icyambere cyo numvishe iratangazo risohoka byarambabaje nk'umu abarundi n'u Rwanda n'igihugu kimure niyo mpamvu rero njyewe niyo mbonye hari mizire ziri gutega ku ntambwe bahuza njyewe biranshimisha kuko nakubwiye ko ari byo mparanira none na leta ubwazo zongo ziri kubikora nisubwo urumva nishimye nakora iki ubu nije neza ko ari ibintu bizashoboka ariko twe tumaze gukura tugeze mu myanya ya politiki kuko nabonaga bidashobora kuba ziyunga none bari kubikora mu myaka tukiri hano urumva twe nitugera hejuru tuzatwa byarahwanye noneho u Rwanda n'Uburundi nta kibazo tukifitanye kuko abarundi nta muntu baba batesheje umutwe mu gihugu cye nta mutwe wabarumye ngo ujye guhirika leta mbega nta hantu namwe uzabona ari akavuye uvuge ngo leta y'u Burundi birimo ahubwo ajya kumva ngo hari abantu ngo bashaka kwigabaho ibitero none njye navuze ni rero ibitero bishaka kugerwa ku Burundi reka mbirebere muri angle ebyiri zishoboka nazo wenda umuntu aba yabirebera aho hantu mbo nureba Biden impamvu ubundi Biden bino bintu ntiyajyaga nabikora byo guha makuru Evariste Demi Kenze ntiyari kuyamuha Demi Seze ntiyari kuyamuha ko byari bimeze nabi nimba Biden atangiye kumuha makuru akamukuriraho ibihano akamutumira muri Roni makuru kabona na Evariste bari kumwe bigara ko Evariste hari ukuntu abanyamerika bari kumudesigninga mu bundi buryo butandukanye na kera kandi unakubwiye ko muri kano kare harimo hari abaho shanjoma buryo Evariste na Kisekedi aribo bantu bari guterekwa ku meza ya EAC bakaba strategique none Biden yazamura umuntu rero buryo arundi abapyinagaza ni vice versa harundi buri kwika mu gihugu ari kuzamuka none nimba hano habantu nimba hano habishya ari hambere ni muri politique rero ku banyafrika iyo tuzi neza ko politique ya Afrika ishingiye ku bintu byamatsi ibihugu ukomeye mu maso y'umuzungu ari we umuntu uri strategique ngiye nimba ndi ku decade we bakakuzamura nkugirira ishyari ko nakubwiye ko iyo umuntu ari kuzamuka arundi uri kugwa kandi uwo nguri kugwa ari abamaze igihe kinini akorana na Amerika afite amafaranga afite n'ubushobozi bwo kunyeganyeza akarere icyo gihe rero arakumenasa kugira ngo yeke Biden ko nubwo ari kugutumbagiza ariko uzajya uho ufite ubuyo bwo kumuteza amakabo kugira atazigera arani akora ibintu Amerika inamushakaho nuko nge nabivugo birabitero bishobora kugabwa ku Burundi nuko Evariste Amerika iri kumusheta akaba arandi bari kudekada bamanuka iyi nkuru yatugeze ivuga ngo u Burundi bwavuguruje Amerika yasabye abanyamahanga kugenderera Bujumbura bikandagira
Uburundi muri make yabgabaye nkaho bunyomoze ibyo ngivyo byuko habamo kwikandagira. Mbere yuko tureba icyatumye abinyomoze reka nguhindi ingingo yo nari mubwiye ingingo ya mbere ishobora gutuma haba ibitero. Yuko mbega ni ishyari ry'uko Biden ari kumusheta. None ikindi cya kabiri reka tujye muri Congo. Ubundi hano muri kano karere n'ushaka kuri posisiyo y'igihugu ugira na posisiyo gifite muri Congo. Ko Congo ni uniyo grande geostrategique iri mu karere. Bon, no kuvuga ngo rero Evariste yafashe Sud Kivu. Inambara zo zajya umvuza umva ngo zi muri Nord Kivu ruguru ariko kumva Sud Kivu ntibari kuhagera. None ukabona ingabo z'u Burundi ziri hara nizo ziri gutuma Sud Kivu hataba akavuyo. None ingabo z'abarundi zaziri muri Sud Kivu bazizamuye bazijyanye muri Nord Kivu. Bize ngo nawo zigiye kuhasekiriza nkuko zasekirije hariya. Kandi umuntu uri guteza akave muri Nord Kivu yarafite gahunda ko namara gufata Nord Kivu azahita amanukira hehe no muri Sud Kivu. None nawe naho nguze gusekiriza aho hantu yaramaze gufata yaramaze kugira gute. Umva naryo ni mbega naryo ni ikibazo naho narindura hansanze bivuze ngo rero ngiye nshaka kuvuga ni reka nkugabeho ibitero nawe mbega ibintu nkore nange mbigukore mu gihugu cyawe iyi menace nkore utuma ntagera kuvuneye gutuma ntagera gute nawe bya bindi abaturage bwo baguhimbaza ngo igihugu kiratekanye kiragize gute ibigo baguhimbaza nange mbivuruka mbega bibi win he kuri akuzum Evariste azamwinga muri no rukivu ni ikibazo ku bantu bari guteza akavu muri no rukivu kuko aho ahingabo z'ubundi zari ziri bigaraga ko zisekiriza aho ha habanje gutangazwa Tanzania akurikiraho Kenya none hari haburi u Burundi nubwo bwo bwabihakanye ukavuga ko usanzwe bufite uburyo bukorana na ambasade ya Amerika bwo guhana makuru itari kwiye gutangaza ayo makuru n'ubwo buryo. Bo impamvu wenda leta y'u Burundi yabihakanye no mu buryo bwo guhumuriza abaturage kuko ntago nka leta wabwira abaturage ngo nzaterwa kukisu uzaterwa abaturage bavuga ati se none se twirwa tuguhembera iki kuki tumvikana n'abantu bazakora ibyo bisa kuki bibirinda kugera kuri iyo ntego yo kudutera ibisaso nicyo abaturage bahita bibaza nyamara yuko babwira ngo tubana n'abantu neza tugira gute sibyo. Icyo gihe uravuga ati ubwira abaturage ati ntago ibitero bishobora kuba mbega ugasa nk'umuntu unenga ryatangazo ariko iyo buryo ituca ku ruhande kwa kamakuru ukavuga ati se no mumbwira ibyo nabyirinda mumbwira iki uko Amerika iguha amakuru abariyo CIA bayabibonye ntago Kenya bamaze kwiburiye uko bayiburiye birabo uko bayiburiye bikaba ntibijya birata. Nibavuze ati Al-Shabaab izatera igitero runaka muri university kiraba koko. CIA bayabuguhaye. Kandi CIA nakwe ko Biden ari kudesigninga Evariste ntabwo bamubeshye. Ahubwo kumuha amakuru mu buryo bwo kugira ngo bamusekirize. Ntabwo ashobora kumubeshya. Ariko abaturage bo babwira ko ibyo bintu ntabihari. Se Kofi, ibi bihugu uko ari bitatu. Eh. Ni biki bihuriyeho? Amerika bituma byose birimo bigerwa amajanja n'iterabwoba. Tanzania, Kenya, Burundi. Muri Kenya ho burya Kenya ifitanye ibazo na Al-Shabaab. Kandi Al-Shabaab urabizi mazige yavutse muri za 2006 kuva icyo gihe cyose gabitero muri Kenya. Al-Shabaab revendication zayo nuko ngo leta ya Somalia igomba kuba aho bihurira. Aho bihurira. U Burundi, Tanzania na Kenya aho bihurira. Oya ngiye nange gusobanura impamvu mbega Kenya nayo bayiburira mbega aho ibyo bintu biterwa ni. Nuvuga ngo noneho nimba igihugu cya Kenya cyo gituma Al-Shabaab intego zayo zitageraho muri Somalia. Kuko naguye ko Al-Shabaab ishaka ko leta igihugu cya Somalia kiba Isilamu gusa. Kikagenda ku mama ya Kisilamu. Igihugu kibivuganya ni Kenya. Kuko Kenya ihoza ingabo muri Somalia zirwanya Al-Shabaab. None nakubwiye ko umutwe nyeshyamba rero yumena shiba ari win uvuga ngo nawe Burundi bufite ingabo muri Somalia ariko Burundi nakubwiye ko ari backup bagiye guha Kenya. Kenya itaraho hantu n'u Burundi ntibwahaza kugira ngo umenasa undi mukuru uri kuzana ibyo bintu byose kandi noneho Al-Shabaab ntarvandikasi ifite ku Burundi nawe
bega ntago yagishye akaje guteza akavuye ku Burundi uri strategique ni Kenya ni we baturanye ne bagira bate Kenya runa shababu bahanganye kuri ibyo bintu byuko Kenya idatuma shababu igera ku ntego muri Somalia nibyo ngibyo bahora muri zo zagara none hari shababu nakubwiye ko ibishaka kwamamara kugira ngo ideoloji ufite kugira revendication ufite zimenyekane nuko bica muri za media media rozi vugari shababu yaga by'igitero nibwivugwa ikamamara muri relation internationale eh Burundi na Kenya bibanye bite ni nabaturanye bameze bate naba ally mbega ni inshuti mu buryo politique ntago wateza akava mu Burundi Kenya irebera nguhurugero nko kuri kudeta ya nkuru nziza Kenya tagize urahe kugira ngo nziza garuka ku butegetsi memu nimba arisha nimba Kenya ishaka ko arisha babu itagira gute na Evariste ifo kwa ifasha impamvu ubu ningabo ziri muri Somalia wenda bigaca muri peacekeeping ariko akaza akemera icyo kiraka iya cyemera azi neza ko ajye gufasha Kenya urumva naba ally impamvu Kenya n'u Burundi ni naba ally mu mutekano wabo ibyo bihugu niche gihugu na wavuga ko kiri powerful mu bijyanye n'igisirikare muri ibyo ngibyo Kenya ifite igisirikare cyaturitse akarere kose Evariste ntabwo afite igisirikare cyaturitse akarere kose ariko nawe yageze ahantu ushaka kwa mukuru Kenya ifite cyaturitse akarere Evariste ntabwo afite igisirikare cyaturitse akarere kose ariko yageze ahantu ntabwo ushobora kwa mukuru icyo gisirikare muhoza avuga ko yagifata na kapitali mu cyumweru kimwe yabivuze ze biraba nese Uganda ntabwo ifite igisirikare cya gifite force de frappe kurusha icya Kenya na biju zabirebe n'ibiki byose muhoza kuvuga biriya impamvu muhoza avuga biriya bivuga ngo Kenyatta nakubikore umuntu yo kudesigninga kiseke de Nevariste arimo arabasheta mu maso ya Biden none ugasanga Museveni we Biden kuva yaza kutegetse ntaravuga ijambo Museveni muri media ayo ukabona Evariste bamugize strategique bamutumira muri Loni ejo bundi mu nama ya Loni rusange Biden yavuze tumu president tugomba kubona na Evariste niwe babukorangiga no muri Afrika gusa niwe babonanye abandi babicaye aho ngaho bari muri salon iki byose we bakorana ikiganiro privately makoro ne yatumiye Evariste paraganira Evariste yagiye i Roma Evariste yagiye i Roma ataramara n'umwaka ku butegetsi nyamara n'uyu abandi bantu bagiye bajye bamaze nk'imyaka ijana ku butegetsi kuko Evariste yaje ku butegetsi asaba gukemura ikibazo na Bloko gusida kugira Roma bivuze iki mu butumwa n'ese Roma na Amerika bitaniye njye sinjya menya gutandukanya Biden na Papa ngiye kuri njye nibamo uri yuri mu are wa Papa uri n'umu are wa Amerika uzambwira umuhare wa Papa ushwana na Biden neze mpamvu se mpamvu Papa tumiza Putin akabyanga ko arabizi ko Papa na Biden aribamo niyo watumiza na Kim Jong Un i Roma ntiyahaje kuko arabizi neza ko agiye muri White House eh nta barabizi ko Roma na Amerika nibamo rero tugarutse kuri itangazo riburira ubwo tibyebe byose CIA iba yabibonye abagenda mu Bujumbura bumvire Amerika cyangwa bumvire uyu mu ministri watangaje ibinge ministri ni interetse bavuze ati rwose abantu bite bitemberere Burundi ofete abarundi ndabize kuri abahise bafata mezire zihagije nkuko nakubwiye no guhabwa abaturage ngo ntibihari ariko ku ruhande leta yo iba barabara yinforma bakayiha ntuza zose data zose zishoboka nizera ko bamaze gufata mizire z'ibyo bintu nanjye ndabizi neza ko ibyo bintu bitazaba mu Burundi mpfa kuba byamenyeka bahita bafata mizire kuko abarundi burana abantu bazi kwanaliza politiki iyo bataba babizi nka nkuru nziza muri demiri kenza EAC yashatse kohereza mu Burundi biranga nkuru nziza arabyanga bizenga abarundi bazi kwanaliza situation iyo bagwaye peacekeepers icyo kibazo nikijya kirangira
ahubwo baza baje kubikongeza noneho nyamara we ku giti cyawe wabyikemuye abarundi bura bamaze kwakira data bura bamaze gusettinga mezi zose zishoboka zo kurinda ibyo bintu arabantu baje bavuga bati ibyo ari byo byose Amerika nubwo ivuga ibi bintu nta nubwo amakuri bayayakuye ahandi ubwo Amerika niyishyigikiye Al Shabaab yarangiza igahita iza no kuvuga ibyo ingabo zayo zizakora ivuga abo baterabwoba bayo wowe ubibona gute mbo kereka ndamutse mfite amakuru yuko Al Shabaab ari ya Biden ayo makuru mba nayafite ubwo bivuze ngo ntabyo mbona ngewe simbiza aho biva ibyo bintu ngenzi ko Al Shabaab ifite ruvandikasiyo zayo ntago nzi ngo ni Biden wayishinze ariko niwe wavuze uti ntago umutwe wapfa kwikora gutyo ngo mare kabiri bari abagabo batawushyigikiye nkisaba umugabo wo kuri ino si n'umuntu umwe heze Putin we ntiyabantu yaruma he na Putin araruma reka turebe noneho tuve mwaho mugabo none sinzi uyaruma ahubwo mu mbondo zawe Al Shabaab irarume nande ofete je nuburyo ikora n'imikoranire y'izo mpande zifite intwaro Al Shabaab irarume nande ariko none mitwe iratandukanye gitandukanye no mitwe yo muri Afrika nka gucyo sanga ngo Red Tabara ngo FDL utandukanye ashya gitwe kiri international kiba kiba hari abahaje mu dimension nyinshi cyane uri kumva ariko nk'ubu ngubu Red Tabara yo aba yaruma babagaragara FDL aba yaruma babagaragara uri kumva wireba ukabibona bitukurikije na bitewe naho irwanye naho igira gute naho iteretse naho ikura intwaro ubu tubibona ariko nkabari abantu babari banyeganyije Afrika yose ntago mba nzi ngo ninde ubaruma ese ikintu kijya ku rwego rure international kandi ku isi mu kunze kutubwira ngo hariho one world one government akabaho n'iki byose ubwo icyo kintu ntago kiba kigaragara kuri ayo meza yabari abayobozi baganira ku rwego rw'isi ufite mu byukuri byo kugira ngo ufate ahantu nuko wateza akavuyo ntago afata mutabanje kwateza akavuyo kuko iyo ateje akavuyo nibwo abaturage bajya mu kirehe ukaza uhagarika ibyo bintu agahita baguhimbaza undi niko bigenda so nimba Biden ashaka kubavuga ati kuyaneza akavuyo kari akarere kuyangire gute reka mashyira umutwe uzagirwa bivuruganya none no gutesha umutwe ngenze ngubwire ni uriya mutwe ugiye gukora ibyo nibi ngo haya makuru none iyo uhagurutse ugiye kumbaza ati se bimeze bite mita ngani ah cyabi nditwapfaga banze bikemure na Putin nawe ashaka kubigenza gutyo niyo mvura ngwiye ni yaba Biden yaba Putin sinzi uri kubikora yaba Biden yaje guteza kwinjira hano ahateza akavuyo yaba na Putin nawe ahateza akavuyo ahubwo wowe ngo nawe uzanarize ku giti cyawe urebeze ni Biden cyane Putin kofi muri je politike ari abantu bahamya ko Islam ari igiye kuyobora isi igahirika Roma kigiye kuza igahirika Roma ibyo bintu ubona bishoboka ukurikije calibre y'ibihugu biyoborwa na Islam ugakurikiza n'imyitwarire y'iryo dini muri politike none se Islam ifite amafaranga irusha ya Roma Islam se ifite intwaro zirusha za Roma Islam se ifite institutions zirusha z'Abanyamerika babwiye ko ari bimba none se Islam ifite abayoboke benshi kurusha ayo madini bizahera bizava mbira umuntu bihantu bizaturuka ni he ubwo babaye nk'abantu bavushuka Putin ngo ari kwemerije kandi nta ambasade nimwe yashyize ahantu nta ka militeri ziyongereye ngo zishyire burayi naye hose nta runo namwe bavugaga icyongereza bakakivana mu nzira bakavuga ikirusiya nta runo namwe bakoreshaga ifaranga ry'idolari bakarivano bakavuga iri Rusiya mbega nshaka ahantu Putin yemerije nkabura nta institution nka runi cyangwa yashinze ntayo nta muhanzi w'umusiye wamenyekanye ugiye kuroga abantu mu mutwe nawe nkuko riri wayi nabikora cyangwa inde Putin hano yemeje ngiye muzahambwe cyakora Putin yemeje mu mitwe y'abantu niho yemeje abantu byo ugasanga baramushyigikiye kandi mu politiko politike ntago bera mu mitwe ibera kuri te Putin ntago afite umubare wa president benshi bamwumva kurusha ba Biden mumbonezawe azemereje ahe mumbonezawe abo bantu bafite icyo gitekerezo niyo myumvire ubuze ko Islam idashobora kuyobora isi ntibishoboka ntago bishoboka
cyari cyacyango by'abaperise n'abapeshi imerega nibiki ntago isiramu ya hirika Roma nibishobora umuntu wa hirika Roma yakoresha iki dafite Roma niki yakoresha niba bafite niba print ba printing amafaranga yose yise ibi inzira byose printing amafaranga usanga ari by'abanyamerika bagiye bashyira ahantu hatandukanye nyine nko mu Burayi ariko abari by'abanyamerika bira biganda nta wundi muntu ukotera ifaranga kuri satari umunyamerika nizubwo mbira ahantu bizanyura kunye doko ikintu gituritse mbira focus ibyo bintu bizahera kugira ngo Islam yobore harimo izo za Islamic State harimo iyo mitwe wavugaga ibangamiye Kenya hariya iyo mitwe yose Islamic State se none ibihugu bigiye bifite biyobowe fu bifite n'umuco bigenderaho ni bingahe sibyo uburayi bwose uburayi bwose hari umwisilamu uje bonayo kandi bari ibihugu 22 bingahe Afrika yose ibihugu biri kisilamu ni bingahe usibye Middle East ahandi hari isilamu ni Middle East ze ni ibihugu bingahe ntago byakunda ntago byakunda Amerika na Roma bafashe isi sinzi umuntu uzapfa kwibaka azahera kuko ibyo byose biri kuri tere ni ibyabo nese uzakoresha iyihe wipuma nese Islamic State yagira force de frappe iruta igisika cya Amerika Islamic State ifite nikere ariko abo bantu Amerika nta muco igira kandi abayisilamu bafite n'umuco umuco umwezo umuco ufite imbunda Amerika ubundi kugira gufata Amerika ukayigeranye n'ikindi kintu ubundi ngiye mbona ari nikosa ubundi ni nikosa kuko ubundi ntibinageranye ufata umuntu ufite amafaranga yose yize ufite institution zose ufite ibisirikare ahantu hose yarabimenye ukamugeranya n'umuntu uri muri ideoloji gusa uko urumva ibyo aje ubundi bigeranye Kofi reka dusoza wenda habanje kuvuga igihugu kimwe havugwa ikindi dukurikije umukandara Tanzania Kenya Burundi byabivuga ko kuri map ya ziriya yabariya baterabwoba bariya bateroriste bari kugenda mu buhe buryo se géopolitique ya terrorisme ba ubwo wenda byaterwa n'ibintu biri kuba na changement ziri kubaho ku rwego rw'isi harimo harabikorosi ishyashya rya géopolitique kandi y'abanyamerika bashaka gukonya gucanga amakarita nuko bamaze kubona ko ibiromba atari bakibikontrola bonyine bamaze kubona ko ari abaperezida barimo baragira ideoloji yindi bamaze kubona ko harundi muri bantu bafite nikire harundi muntu ushaka ko nawe amera nka Biden icyo gihe bahita babivuga ngo ati hongere habeho gucanga amakarita iyo bari gucanga amakarita rero wa muntu uri kushaka kwemerija baba bari kumukubita ngo yongere asubire inyuma noneho kugira ngo yongere igarura ahantu hose ari ibirombe hari n'ibiki byose ifo gukoresha iterabwoba ntago bazubwiriza abantu ngo bumve ibyo bintu ubwo bivuze ngo n'ugugenda umurongo uva aho ngaho Tanzania Kenya Burundi ujya muri Sud Kivu mbo sinzi nimba nabishushanya gutyo ariko nkubwiye muri rusange iterabwoba nayo ni wipuna none Tanzania nimba ishyigikiye rise cyane ko Tanzania CCM ni pro rise ifite ideology rise ubundi mu byukuri bino bituvuga ngo ni pro ubundi nta na pro rise ibaho mu byukuri urebye ubundi isi yose ni pro America kuko nta muntu n'umwe udakeneye Biden mu buzima bwe nta muntu n'umwe udakeneye World Bank nta muntu n'umwe udakeneye Runi nta muntu utari muri ro ubundi isi yose ni pro America no pro rise ba muri ideology ntabwo iba kuri tele pro rise no kuvuga ngo Biden kwa kuna za hab dosiye ba perezida ngiye ntayo chaka ntambye ukimitone ngwambire ngo kuri ibi icyo gihe uri niko tuvuga ngo uri police ariko undi ntago uri police mu byukuri arabaze uri police muri ideoloji gusa niyo bavuga ngo Putin yemereje muri ideoloji ko abantu benshi barambiwe Biden mu mitwe yabo bitewe n'igitugu cyena n'uko nategeka n'ibiki byose yemereje muri ideoloji okay
So Tanzania nayo rero ni puissance hano mu kare kandi iyamamaza ideologies nubwo ngo yatumye Burundi bugira ideologies ituma Sadeke yose igira ideologies urwo kwikubita iterabwoba rero numva biri strategique kugira ngo ihabe nyine ive muri ibyo bintu naye nkungu wabonye kuri Museveni ejo bundi yipakurura abarusiya nyamara yirwa avuga ngo abarusiya ngo nta muntu adutegeka gukora n'abarusiya ngo ibiki ofete igihe Biden yafatiraga ibihano Putin yaravuze ati nimba Biden amfatiye ibihano ibi petro byose nifite hano ngiye kubitangira amafaranga zero none bigo bya Afrika rwo bimwe byabonye amavuta y'amaki bitangira kuyafata none no bimaze kubona ko Biden ari siri ku kintu bita sanction kandi uri pro America ntabwo yemeye gukorana n'umuntu Biden yafatiye sanction Museveni yejo yavuze ati amavuta twaguraga mu Burusiya kuri makeya ntacyo tuyihorere ariko ntabwo dushaka kurakaza ubusida kuko Museveni ari kubona ko Biden nta hantu rwe kumutumira mu nama na hamwe nyamara ukabona imara va azamura ba Evariste na ba Kisekedi nyamara Museveni ashaka kweka Biden ko yagarutse mu byukuri ko ya ideologie rise yatanye kujya gera muri ido ntayihari Kofi Nese Museveni yabona ko Putin azatsinda akabagarutse gute. Niba Museveni umuprezida abona ko Putin atazatsinda. Ugaze ngiye umwanaliste ucyago ngiye nabyemeza ngo Putin azatsinda. N'abaprezida bari kubikwereka. Agarutse gukora iki niba abona ko Putin azatsinda. Ani shoka. Reka dusoze. Sawa. Iterabwoba ni iki kuri wowe? Iterabwoba iterabwoba nuko nimezire zose kureje kugira umuntu yemere ibyo ushaka byari ndashaka yabitereke hasi icyo bita iterabwoba ubona mu Afrika imitwe ifite ubwo bushobozi cyane ubuntu yese umutwe utarwite n'yese umutwe udatera ubwoba wubonye ngambwire mbwira umutwe ubwiriza ndavuga ubushobozi ari imitwe ibikora Ahubwo ni kuvuga ubushobozi bubikoresha buri muri Afurika. Hoye. Nta mutwe n'umwe buri intwaro udafite budanse nabwe ko izi ntwaro intambara zose zo muri Afurika ni intambara bita la guerre par procuration ni intambara za gatumwa. Mwe mujya kubona ko nabyituyaho. Impamvu n'umuntu irwana nimba ari n'ubutegetsi ushaka ni iki byose yageze ku butegetsi ibintu yavugaga ntabyo akora. Nibaza ati se umuntu ko yafashe intwaro avuga ibi kuki atari byo akora. Kinana kimwe turi gukora turi kubona akora mu byo yavukaga kubera iki nawe yagiye muri ibyo bintu nawe atazaho biturutse ntago ari wihaga intwaro umuntu umwe intwaro yageze ku butegetsi umuntu wamuhaye intwaro nibyo akora ibyo wamuhaye intwaro ashaka imwe yabwiraga abaturage bihita biguruka niyo mpamvu muri Afurika rero nta mutwe n'umwe wakura intwaro udafite umuzungu uri kubaha izo ntwaro ntibishoboka umutwe uharanira nese inyeshyamba hari akazi bifite uryigura buri abateroriste n'inyeshyamba batanye nibamwe uko ibintu baba bakora byose si bimwe so guteza akavuya aho hantu nese niyo n'ubuyintwaro mbangira ngo wemere ibyo nshaka wemere ibyo ngiye nshaka Si cyo bivuze. Donc iyo namaze kubona ko turi kugana ntunyumve, n'uburi intwaro ngo wemere ibyo nshaka. Nkize sibumva atari terabwo. Untera ubwo baneme. Nese ngiye sinzi ku mu bitandukanye. Ubwo uri muri ahamanya na Kisekedi wita mu Ventura ko ari umutwe w'iterabwo. Nkese nti wamuteye ubwo. Nese nimba ngiye umutwe nteye ubwo gukina witu iterabwo. Je cha ku nje yunteye ubwoba mfite ubwoba ngo kuvuga ati we wa mutwe untera ubwoba uri witera ubwoba ni ngombwa ze ngo nawe abagutera ubwoba ni ngombwa ngo nawe agutera ubwoba ngo abari bwo tubikonfirme nje watera ubwoba reka mbivuge we ntacyo ubireke kuko none we ntago utera ubwoba Kofi bakoze kuganira na Rwanda TV murakoze bari badukurikiye namwe reka tubashimire ibiganiro byacu nawe akagaruka turabakora